Ni umugabo witwa Hitiyise Deni bakunze kwita Mahirane w'imyaka 63 utuye mu mudugudu wa Gasharu akagari ka Nyamiryango mu murenge wa Gatore ho mu karere ka Kirehe ukurikiranwe icyaha cyo kwica umugore we Nyiramahoro Felista. Ni nyuma y'uko uyu muryango warusanzwe bana mu makimbirane yoroheje nk'uko umunyamabanga nshingwikorwa mu murenge wa Gatore Adelite Hakizamungu yabitangarije umunyamakuru wa BTN TV. Ya ubu byaraye bibaye nimugoroba masaa 12 n'igice aho umugabo nyine nk'uko mwagiye mubyumva kugeza aka kanya amakuru ubugenza aturuka ku bugenza cyanyuma y'iperereza n'ibindi bimenyetso byakomeje kwegeranywa kugera muri iki gitondo bigaragara ko umugabo ari we wakoze icyo cyaha cyo kwica umugore we kuko yabikoreye hafi y'aho umudugudu uri mu gashyamba. Umugore yari yagiye gukora gushaka ibyo guteka ku isambu, umugabo aragenda amusangayo amwicira aho ku gashyamba kategereye imidugudu. Ngira ngo rero kugeza aka kanya umugabo yafashwe ari mu maboko ya police station hano Gatore, hanyuma umurambo wa nyakwigendera uri mu buruhukiro ku bitaro bya Kirehe kugira ngo uzakorerwe isuzuma yo gukorerwa isuzuma. Kugeza aka kanya ibyo byose biracyari mu bimenyetso biri kwegeranywa n'ubugenzacyaha, tutaragira icyo tubitangazaho cyane, ariko amakuru y'ibanze barwanye kuba yatumize cyangwa se ntabwo nta bikomere bigaragara kutema cyangwa se kubita biganisha nko kurwana kumuniga, ariko ibimenyetso biracyakusanywa kugira ngo izo mpamvu zose zizajye muri dosiye. Ubundi ibintu nk'ibyo ntabwo bijya biba ku buryo busanzwe. Amakimbirane abaho mu miryango ni amakimbirane asanzwe, abantu bakimbiranye ku bw'imitungo, bakimbiranye ku byo batumvikanyeho, inzego z'ibanze tukababa hafi tukabafasha, amakimbirane tugahosha tukayahosha bagakomeza bakabana, ariko ikintu nk'icyo ntago umuntu akimanifest cyangwa se akigaragaza kugikora kazagikora cyangwa se kugira ngo akigaragaze mu buryo runaka. Ngira ngo turakomeza ku kangurira abaturage gukomeza kuba imboni bamwe ku bandi, bagatangira amakuru ku gihe igihe babona hari abakimbiranye, hari abagiranye ibibazo bishobora kuvamo ibindi bibazo biremereye nk'ibyabaye, hanyuma inzego zibishinzwe zikaba zatabara zigahosha hakiri kare. Nicyo kintu cya mbere dusaba abaturage gutangira amakuru ku gihe, hanyuma ikindi ni ukurinda amakimbirane birumvikana kuko amakimbirane aganisha ku kibi kandi umuturage aba agomba kubaho mu mutekano, aba agomba kubaho mu mudendezo kugira ngo n'ibyo akora n'uburyo akora bibashe kugira aho bigera n'uko abikora afite umutekano. Uyu muturage Tise Deni ukurikiranwe iki cyaha akaba yafashwe ahari mu maboko y'ubugenzacyaha Ribu kuri station ya Gatore, naho umurambo wa nyakwigendera ukaba wajyanywe mu bitaro bya Kirehe ngo ukorerwe isuzuma. Ni mu gihe ibibazo by'amakimbirane mu muryango kugeza ubwo umwe mu bashakanye yishe undi bikomeje gufata indi ntera. Fulgence Mubashankwaya, BTN TV mu murenge wa Gatore ho mu karere ka Kirehe. Ibi byabereye mu kagari ka Gasanze mu mudugudu w'Uruhetse ho mu murenge wa Nduba, aho mu gitondo gishyira tariki 23 haba gusenga Samuel yabyutse agasanga iduka yarasanzwe akoreramo akazi ko gucuruza umunsi ku wundi bahacukuye, ubundi duka bararyeza hasigara amaramasa. Mu ijwi rye avuga ko yababajwe n'uko yamenyesheje inzego z'umutekano ndetse na mudugudu bagaterera agati mu ryinyo, kugeza ubwo mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere tariki 24 yadutangarije ko nta muyobozi n'uyu n'umwe wigeze ashaka kumutega amatwi cyangwa se kumutabara byibura ngo abe yabasha kumuhumuriza. Ubure nta kundi gusa jyewe kababaro nagize n'agahinda, ni nahamagaye mudugudu ambwira ko aho yagiye gusenga, mpamagara umutekano ambwira ko ari muri siporo ngo yagiye muri siporo, arahamba ngo nava muri siporo ngo arahagera
none ubu tuvugana nta muyobozi numwe waha dresa 7 n'iminota 10 zirageze uragera hano hantu kandi wabona ko ngomba kugira gute kuhasana kugira ngo none ndiye kugomba mu kino cyenge ndasubizamo amatafari nongere nshyire umufundo akore ariko ubukintu cyambabaje nuko nta mutwara sibo wangezeho nta mutekano nta mudugudu ha habu yubuze nabuke bwangize mu kibazo nagize ibi kandi binagarukwaho n'umugore we ahavuga ko yabaye inshuro ya kabiri bibwa ndetse n'uza kubiba bakaba bamuzi ariko ngo bamenyesha inzego ibi bakabirenza ingoyi ahangaho bijura nge mbona bumeze nabi cyane kuko si ubwa mbere batwiba nge bwa mbere umuntu yaraje aranyiba yiba hano ku gikoni yica ingufuri sinzi niba muri kuhabona yarayikase hano amaze kuyikata ingufuri ayikuramo ageze hara kuri butike ageze ku ngufuri mba ndamwumvise ndabanza ndamwitegereza ndamurebera mu kirahure ndamureba neza amenyo wariwe noneho nkinguye kugira ngo mbe na vuzinduru cyangwa mbe nataka nkinguye icyumba we abaranyumvishije ariruka ariko nari namubonye nyirizina ndangije akimara kwiruka n'ubundi ndavutaka ndavuga ati nakubonye wagisambo we uko byagenda kose nakubonye kandi nakumenye hari umwana uraririzamo hano ruguru yaranyumvise ntaka usibye ko yararyamye ntiyabyita bukeye mu gitondo nabwiye abayobozi baraza barareba mbabwira n'uwo muntu ko namubonye ubwo ibyo bakoze ntago mbizina n'uwo muntu naramubonye nimba barakoze iperereza simbizi none uyu munsi wa none nabyutse nanone nsanga bacukuye inzu cyangwa se iyo butike nakoreragamo bamaze kuyicukura ndebye nsanga uwakase hano uwakase igikoni ndebye mbona n'ubundi niyo technique yakoresheje akata aho ibintu byari bibetse rero ubwo ngiye ikintu nsaba n'ubutabera nimba hari n'abakekwa babafate hanyuma nibamara kubafata ibisambo nyirizina bizamenyekana ngiye nicyo kintu mbona nasaba umutekano wacu rwose ntabwo umeze neza abaturage bavuga ko ikibazo cy'umutekano muri aka gace n'ubusanzwe ngo ugeraniwe ariho bahera batabaza ku murongo wa telefone tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Nduba yadutangaje ko ayoboye inama atabasha kuboneka ariko ngo iki kibazo ari nabwo bwa mbere acyumvishe ibi bibaye mu gihe umuvugizi wa polisi CP John Bosco Kabera yaraherutse gutangaza ko nka polisi batagomba kuzahaga henge ibisambo nk'ibi anasaba abaturage kuzajya batanga amakuru ku gihe kugira ngo abakekwa babe babasha gukurikiranwa nkuko rero tumaze iminsi tubivuga nuko umujura wese cyangwa umugizi wa nabi uziba umuntu cyangwa se akagira nawe umuntu polisi kamenya amakuru ku gihe n'izindi nzego dukorana turabisubiramo ko nta hazaducikira mu gihe kimwe mu bibizi iki gihugu ariko ibyo byose bituruka ku buryo abantu batanga amakuru ibyo bifasha iki rero bifasha polisi n'inzego zindi dukorana kuba bajya kuri tere bakarebaho icyaha cyabereye cyangwa se icyo gikorwa cyabereye bashobora kubaza abaturage cyangwa se bashobora kwifashisha n'ibindi bikoresho bya polisi bishobora kuba biri aho ngaho muri umujyi hari ibyo dufite dushobora kuba tureba hirya no hino uburyo dufite dukoresheje za kamera cyangwa se n'ubundi buryo ariko iyo amakuru aje akererewe cyangwa se abantu bakayaganira gusa ku mbuga nkoranyambaga ntibayatange neza mu by'ukuri biragora niyo mpamvu rero dushishikariza abaturarwanda yuko iyo baramutse bakugiriye nabi cyangwa se bakwibye wihutira kujya kuri polisi ugatanga amakuru yihuse maze iminsi mpura n'abantu bagaragaje baganire kuri ikibazo cy'ubujura ku mbuga nkoranyambaga nko mu kwezi gushize twabonye nka twita 30 z'abantu batandukanye bavuga baganira kuri iki kibazo twabasabye telefoni ariko mu by'ukuri ngira ngo abantu 11 nibo baduhaye telefoni gusa abandi 19 ntabwo bigeze baziduha kugira ngo baduhe amakuru arambuye ariko muri abo bantu twahuye ngira ngo bamaze kuba 7 cyangwa 8 abo bantu bose nta muntu wigeze ajya kuri police station akibwa nta numwe bivuze ko ari ukubiganira mu mbuga nkoranyambaga ku mbuga nkoranyambaga gusa kandi ntabwo batanga amakuru mu by'ukuri yuzuye icyo rero turayisaba abanyarwanda yuko bakwiye kugira kumva inshingano zabo yuko ikintu cyo gutanga amakuru ku buryo bwihuse ari ingenzi mu rwego rwo kurwanya ibyaha no kubikumira ikindi ni uko usanga nyine babiganira mu buryo busanzwe barabiganira mu mudugudu cyangwa ku kagari
wamubaza ati byagenze bitu atariko nari nagiye ku mudugudu cyangwa njya ku kagari aho hantu ubundi ni inzego zishinzwe gutanga serivisi zihuse ariko ibyo umutekano mushingano zibanze bireba police izi ni inzego zishinzwe umutekano abantu bagomba kumva no gutandukanya ibyo bintu byombi ko ari bibiri ntabwo tuvuze ko bakwiye kureka kubwira izo nzego nibyo ariko ikihutirwa ni ukubwira police cyangwa se n'izindi nzego dukorana muri akazi k'umutekano aha kandi umuvugizi wa police yari yaboneyeho kwihaniza insoresore zirwa zirera amaboko bwakwira bakajya gushikuza rubanda hari insoresore zirwa zifashe mu mifuka hirya no hino bwakwira zikajya gufata mu mifuka y'abisi n'abagenzi turajya kutubwira abantu yuko ibyo bintu bitemewe hari insoresore zirirwa zishukirije hirya no hino ku muhanda bwakwira zikajya gushikuza abantu ibyabo telefoni gukora mu shakoshi no kwambura umuntu icyo ari cyo cyose muhisi n'umugenzi turajya kutubwira izo nsoresore ko zikwiye gukura amaboko mu mufuka zikajya gukora aho kugira ngo zikure mu mufuka zijya gukora mu mifuka y'abantu y'abahisi n'abagenzi ziteza umutekano muke aha ni naho ubuyobozi bw'umurenge wa Nduba bwasabye ko uyu muturage uvuga ko yibwe n'ibisambo kandi hari nabo akeka yakwihutira gutanga ikirego ku rwego rw'ubugenzacyaha RIB bityo hakaba hakorwa iperereza kuba bihisha inyuma y'uyu mugambi mubisha BTN TV mu murenge wa Nduba mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi.